Are you running? Why running? Running? Why running? Why running? Why running? Aha, muboneye igihe. Sawa, kamite ndimubwira. Imana ishimwe ndakubonye kabisa. Nari ngukeneye. Ye? Umboneye igihe. Nusi buri munsi ko mba ndi kuri biro umboneye igihe, umbonye ari uko nyuze iwawe. Cyangwa ushaka kundega sha, kabaga ubu mbazi. Nge ntabwo nagutega, nta kindi, nta yindi mpamvu ngushaka, ahubwo mva gitifu dukine deal. Aha harimo ibisambo muri ugu mudugudu byaratuzengereje. Ejo natumye umwana umufuka w'isukari barawujyana. Mbabarire ubimfashemo icyo gisambo ndakizi, tubikore none turamu. Umva ibyo ndabyumva, ibisambo koko hano hanze birahaba. Ahubwo mbwira izo deal z'uri gukina ni zihe ngo tuzikine. Ariko pana umva witonde, udatuma ari ngewe bashorera ugasanga ni ngewe bisi igisambo. Umva gitifu, ngewe ibintu ndi kukubwira nanjye nayo igihe kirekire, ahubwo niba uzi ngo ni kukubeshya nanjye reka ndi umwana nawe ubwawe ubibonere gihamya, kuko murabizi mu rukiko mujya musaba abagabo, urabuhibereye n'ibinaba ngombwa nza gutangamo umugabo. Gisambo cyangwa wasanga ari we gisambo sha, wasanga ari we gisambo. Wamenye gute ko hano habaga ibisambo? Ntabwo ndi igisambo. Impamvu niyi, nawe ari wowe byakubabaza. Imifuka itatu y'isukari ndayihombye mu cyumweru kimwe, ibiri ya sima n'amafaranga. Ahubwo reka muhamagare mutume, nawe uri hano wiyumvire. Nadumu! Vayana uzane n'ikaratasi. Yego. Umva rero Dayidumu, genda kwa Ndayihurume aguhereze sugatomba. Yego papa. Uyizane, wihute. Ye ndihuta. Ihute ihuta sha. Why are you running? Why are you running? Ni kwa Ndayihurume. Mfasi, nanjye niyo ndi kugana. Ahubwo ndize ino mvirope nje kuzanamo utuntu hariya ndahita nyigarura. Sibyo? Harimo amafaranga ya papa mbaye, ariko nduyajyana. Ndayagarura, ntugire ikibazo, ngende uyagarure mu kanya gato. Kandi nje kuzanamo utuntu hariya ndahita nyigarura. Sibyo? Kirakena ndikirambona imboga mu menyo mwa. Kitaragenda mwa. Abeta. Akigabo menza kinyibye. Akusha imitwe yanyu cyangwa niho gisambo sha. Papa baranyibye. Ah, subyiyumviye tugire vuba dutabare ahubwo batarabyana. Ndagufashe zana amafaranga ya papa. Gakwimura imundu kwera uko bwatuma ava mu cyaro akajya mu mugi kandi kure aho n'ubundi nzarima yamwiciye, naho ubwo ni saba afite amafaranga. Oh my God. Twashaka ngo mwigize bakagarara, twaje tuje tubaziye. Oh no. Ibyo nibyo byavanye mu mugi se. Nta magambo menshi, ubundi nge ndi afande, reka mpamagare ubuyobozi bw'uyu mudugudu, mpamagare gitifu. Aro gitifu, cya gisambo ni afande muvugana, cya gisambo nagifashe. Bana gifite ingufu cyane, ni utaraba umusirikare wagishobora. Uzane n'amapingu asenkani, ihute gira vuba vuba. Abeta. Aha, reka nze sha, reka nze mwereke ko ibisambo bitigeze binababarirwa. Oh my God. Why are you running? 0 minute arahageze. Hano ni mara moja. Genda wowe. Kosha byagiye gutemwa ko mbona mujujura sinzi byaba. Ndio ni ikintu cyagisambo nagwahamagariye, ni cyagisambo. Ashaka abantu biba amateleviziyo mu mazu ya rubanda kumbi ni mwebwe. Ejo televiziyo ni wowe. Ejo buriri ni wowe. Ejo ewe data we. Matura ni wowe. Wumva tanyanga. Umva wowe tayari ni kuri polisi. Polisi nirabikiza wowe. Ariko ndunga. Ariko uzi n'ikindi? Reka nkwandike kuri lisite y'ibisambo kuko wowe vuga n'izina ryawe. Ntabyo uzi, aka kanya uraryibagiwe. Banyita kambuca gisabo. Umva hano birakabije, uzi ko mwazaterura n'inzu. Bashyiramo n'imiyaga, si ubwa mbere umfashe. Imiyaga si uko nandi se rwakira, nta miyaga, imiyaga se yiki gare polisi sha. Ntabwo kuri Rwanda guherekeza urampemba ngahe se? Kuguherekeza ngo ngushoreye kuri polisi nabyo wabimpembera. Hano aha ni ku cyicaro cya polisi, ahantu ubona n'ingeneye rero. Sasa hano hari umuntu umva yananiye, umva ari kwiba n'amazu akayaterura. Ibintu birakabije kabisa, mumfashe muzane n'amapingu nka 20. Nawe yarimo se wangu kwagira se mugiye kuki urwumvu kandi gataba musu ubundi sutaniyeho n'urwumvu. Man, hariya nyine urebye nta kintu twapfaga wangu. Nyine hariya bari kugira ngo mbakangishe ngo utorokeshe, hano wowe wagira ngo ugiye kwica inzoka. Abita.